M23 yarateye ifite ibyiterera ifite ibyo aganira na perezida Tshisekedi kugeza n'ubu ibyo baganira nta wari uhari ariko hari inyandiko zagiye hanze nyuma yaho hari inyungu zinshi z'ibihugu duturanye zibifitemo uruhare ariko turebe mu gihugu cyacu cya Congo abana barimo M23 harimo abana bakomoka mu bwoko bw'abahutu Emmanuel abazi abakomoka mu bwoko bw'abatutsi n'abanyekongo harimo abashi barimo abo bana barasaba ati twebwe twaheze hanze twaje turi mu gihugu nyabona muduhe umwanya mutwumve rero perezida afite ubu burenganzira kubumva avuga inzira gucisha mu mahoro ya Emmanuel murasaba icyo mwishyura kubishikirijwe na Safari Munyarugendo Safari ndetse byinshi bakabyara njyewe ubu ngubu kumenyesha Fredi n'abantu barakumva hano nta mwana wose wunze w'umuhutu njyewe nzi nganira nawe nangwe ki uri muri M23 wunze ntano icyo ni cya mbere kuko abantu babivuze nyine ariko iby'ukuri ni uko kamere mu kujya kureba abantu b'iwacu nta na rimwe numvishe avuga ngo perezida yatumye ikimwe bibiri bitatu bine bitanu nta n'ikindi numvishije niba hari amasezerano bagize hamwe bakaganira ngo tuza kugira izina rye nangwa akaba yaragiye amubwiye ngo weho uhite ko njyewe nagutumye ibyo nta n'ubivugaho ikintu icunzi ni uko kamere ageze iwacu abashungezi mbita abashungezi kubera iki uko buri gihe umupolisi wese aja gutembera mu gihugu cyacu ntavuga abantu bajya kumureba abagiye kureba kamere bari kumva amakuru ukareba yanyuze muri Nord Kivu aziwa muri Kivu Sud Kivu hari henshi yanyuzeho abantu bari kumubaza ibitekerezo bireba agasyo ke yari mu gasyo yavanywe mu niki amafaranga agihe nawe ukumva ngo kamere yaje iwacu ari kutuganira ngo adufashe kuri M23 simbizi kuvuga ngo tuganire M23 ntabwo njyewe mbishyigikiye igituma ntabishyigikiye ni ukubereka M23 ni u Rwanda kandi rero abanyarwanda nabo tuba bihagara ko buri gihe ejo bundi bakuye ibiganiro bya Congo na M23 muri Angola wagiye ni Kagame wagiye kwirepresentayo ni ukwerekana ko M23 ari ingabo z'u Rwanda zoba zihuye zishyizemo abana bo muri Congo bo ntazi njyewe nta n'umwe n'umututsi umwe wunze ariko abatutsi barimo kuko makinga namubona ku foto nta n'umwe n'umuhutu n'umwe nanabona banyereka ku foto ngo nguyu uri gukora muri M23 ntibarimo ndamusaba ntibari umuhutu ndetse n'umututsi uva kuri Bunagana na Ngwahehe uri muri M23 bana bacu uzi ko akomoka muri kariya karere akaba ari muri M23 akaba ahungabanya umutekano wacu njyewe ntono guhisha avumwe kuko ni amahanga menshi bari gucamo ababyeyi niyo bashaka ngo iki kibazo kiza shire abo ari baperezida bazahura bazabiganireho naho njyewe kugira ngo nemere umwari w'iwacu kabisa ushaka umutekano muri joro uri kuvuga ko abo muri M23 atari abanyekongo uri kuvuga ko atamunyekongo arimo kugeza ubu ngubu nta gihe batweretse umunyekongo umwe ukomoka muri kariya karere kuri Bunagana kuko nibyo Safari yageze ku mujyi ndamuzi ngendabazi nta n'umunsi aba bantu bifite abanyekongo bavugira M23 nta kibazo kongo nini amoko menshi niba barimo bagiye kurwana ku gice cy'u Rwanda kuko u Rwanda rurazwi kuba arirwo ruhi intwaro n'ubwende bwose M23 icyo ni ikibazo cyabo naho umuhutu urimo umunyabunagana aho umututsi aho umuhutu uruhungabanya umutekano wacu yihangane atekereze neza ashyiriyeho intwaro hasi ari gufata isuka nk'abandi ubu ngubu noneho tumaze amezi atatu duhinga inzira zizatwica iwacu zatwitana ntabwo ari amasaha zizatwica kubera abo bantu muvuga ngo ni abana bacu abasirikare b'u Rwanda bavuye muri Congo murabizi Safari Munyarugendo abo muri M23 mwese uko muri babiri muvuka muri ntara hari abo muzi boba atari abanyekongo njyewe icyo nzi ko M23 yabayeho muri 2013 kandi yaturutse mu icyari CNDP-u Rwanda Rwankunda ufungiye mu Rwanda ubungubu M23 perezida wayo Emmanuel kwigira ko atabizi perezida wayo ni Bertrand Bisimwa ni mwene wabo wa ba Kamere akomoka mu Mushi akomoka muri za Bukavu muri Sud Kivu
uriya makenga ni umunyarucuro uriya komanda wabo secrétaire exécutif wa M23 ni Benjamin Bonimpa ni umuhutu akomoka hariya muri rucuro donc abari abana bakomoka hariya dushobora kubita ngo ni abanyamahanga ariko ni uburenganzira bwa buri muntu ariko ibirego byabo byagende ku masezerano bagiranye itariki 23 y'ukwezi kwa gatatu mu 2009 iryo zina rya M23 ryaturutse niko tubisoma niyo mateka tuzi tuzi ko ari iwacu intambara zatangiye hashize imyaka irenga 25 izira ntambara zaturutse ku bibazo byinshi muri ibyo bibazo bwana Frederic kandi tuzi kuri hano muri Amerika twaje nk'impunzi ariko dufite impunzi izo mpunzi ziracyari hanze hari hari impunzi niho bari abasirikare bose baturuka baturuka muri zira nkambi za gisiri zira nkambi ziri mu Buganda ziri mu Rwanda barabana baravuga bati turagiye twebwe tuvuye zinduru dusabe kuba turi ababyeyi bacu nta handi bazongera gukora recruitment y'abari abana bacu ba mu nkambi zo mu Rwanda no muri Uganda bu ka igisagara muva mu cyabonaga na ni igisagara mu kirangwa mu mutekano muke hari imirwi irwanya ubutegetsi nashaka ndabaze mu nshinga ntahe Emmanuel Sekiwa mu majambo make ikintu mubona curangiza ikibazo cy'umutekano muke mu seko bwa kongo niki cyane nibi wakoze cyane bwana Frederic icyambere bwo ngumusubize kansubira kujya mu safari njye abantu b'Eventro bavuza ngaha kanumwe jewe nzi uretse kumenya amazina kabo naba mbonimpa niba ari mbonimpa twumva kurira ndamusaba niba ari umuntu niba ari umuntu ukomoka mu jongo uruguhunga yaba umutekano rwa kwibanje ababyeyi bacu ababyeyi bacu abakoraga mu jongo mushini igodore zwasi mujye gufata isuka abandi mujye gucuruza muzagira ubuzima icyo cyambe kugira ngo umutekano ugaruke iwacu wakoze cyane bwana Frederic radio yawe gufasha jewe na safari tuganira kuri ganyo buri gihe ikibazo nk'impuza vuga ejo bundi hari impunzi zari zo bahungabanyije umutekano hari no mu Buganda izo mpunzi iri he ziri rucu zageze gute twazivanyeyo twarihanganye ubufasha hano agafasha guca ubwo si ubwo izo mpunzi mu Rwanda n'ahandi hose zishaka ngo zikubere abashyuro zigaruka iwacu ntabwo bakujije bariya bene iwacu baba bari mu Buganda bari bahetse bari rucu ubungubu hari umututsi umwe uzengagiye guhunga abye bagiye kugaruka mu rugo baramwangira hari niba bashaka kurindira ngo umuryango umwe w'abibumba ariko kujya gusubira muri Congo niba bazarindiye kugeza icyo kugeza igihe cyo gitekerezo kizakemuka ubu ngubu ntabwo ndeba umututsi wagiye ngo asubire mu jomba umututsi wagiye ngo asubire kuri Bunagana ahubwo kuri Bunagana aho ntuye ubu ngubu njagayo n'uburi gihe ha Yohana.